Ni mu mujyi wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge ahazwi nka Ecole Belge niho kuri ubu ngo bamwe mu basanzwe baparika bakomeje gutabaza biturutse kuba ngo polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano mu muhanda rikomeje kugenda ribandikira nk'uko bamwe mu twasanze bamaze kwandikirwa babidutangarizaga ubundi ahangaha dusanzwe duparika tukishyura ku munsi cyangwa hari n'abishyura ku kwezi na ahangaha haruguru gato ya Beseka hafi n'ahahoze Ecole Belge ntago twabyakineza ko niba ahantu uhishyurira ukaparika polisi yarangiza ikazi ikaguca amande tubona ko nta mikoranire y'inzego hari kampani ishinzwe kwishyuza parking irahari nabo turi kumwe nabo ubwabo bemeza ko ahantu haparikwa tukishyura hari ibyapa bigaragaza sinzere cyapa polisi yabashyizeho uyu munsi kigaragaza ko ntako waparika nkawe bamaze kukwandikira agera murangaye batwandikiye ibihumbi ijana kandi maze kuba hafi inshuro ebyiri ni ikibazo gikomeye kuba umuntu agiye kwishyura amande y'ahantu yari yemerewe guparika nawe asanzwe ahishyura twe twishyura ku kwezi narebye no modoka yacu urasangamo kitansi twishyuye ku kwezi so nishyuriye ahantu ndahaparika none barancira amande turasaba kurenganurwa rwose so urumva ko byagenze baraje baratwandikira hano so ariko icyo gihe umunsi banyandikiyeho banditse kabiri baje kabiri bandika mu gitondo noneho uyu mukozi wa KVCS atarafite nimero yanjye aburukamo amagara so nyuma n'undi baragaruka premit barongera barangirikira ubwanjye nakoze na tweet mbaza polisi na n'umujyi wa Kigali so ntabwo bose bigeze basobanurira kuko aho duparika ni KVCS abakozi babo batwereka kandi tukanishyura so abarangiza polisi n'umupartenere wabo n'umujyi wa Kigali n'umupartenere wabo aho noneho polisi karenga ikazi katwandikira so ngiye naho nzi ikibazo gihari cy'imikoranire yabo cyangwa niba ari ibyo wenda KVCS irenga ariko nanone si umukiriya wakabaye abigwamo bakabaye ubwo baza abo bakababwira ati aha nta ntimwemere kuzongera gutuma abantu baparika ni igihe ikwiye gukorwa ni uko bo bakwiye kugena imikoranire myiza aho kugira ngo buri gihe umuturage aba ari ubigwamo niba KVCS twe twishyura parking kandi ikaba ari kampani izwi ibishinzwe yahawe uburenganzira n'umujyi wa Kigali kandi bakaba bakorana na polisi n'ubundi sinumva nibe naparitse ahantu umukozi waba ahari akaba yanyemereye kuhaparika ko ari njye wabigwamo polisi ikazi kanyandikira ahubwo bakaba babwira KVCS ngo ntabwo abantu bemerewe guparika hano mubabuze aho kugira ngo bumve ko bagomba kuza bahita batwandikira amakontroversi umwe mu bakozi ba kampani yishyuza iyi parikingi ya Mizike yahoze ari KVCS nawe agaragaza yuko abakiriya be kuri ubu bakomeje kugenda bahohoterwa na polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano mu muhanda ndetse akagaragaza ko ntiyagerageje ko yabaza umupolisi uri kwandikiriza imodoka amubwira ko ibyo bitamureba ahubwo yakagombye gukora akazi ke nawe agakora ke nyine polisi iraza yamara kuza ikafata imodoka ziparitse yarangiza ikazandikira najya ndamaje se ko mubandikiye bafite ikihe kibazo ko gituma mubandikira arangiza ngo baparitse ngo ahatemewe mbese kuki hatemewe iyi mirongo simwe mwayiciye kiriya cyapa si cyo kibaho uburenganzira simwe mwagishyize hariya kugira ngo bajye baparika arangiza akavuga ngo ngubaye nta n'igare ufite ngo uravuga ngo ukora akazi kawe ngo nanjye nkora akanjye ari abapolisi ibyo bimaze igihe kingana gute noneho bandikirwa bamaze igihe baza bakabandikira kandi babandikira ibihumbi 50 kuri wowe noneho nk'abakiriya bawe bakubwira iki abakiriya nyine nabo baraza bakitonganya ariko mesaje ntibahita bayibona hashize iminsi itatu nta karengane kubera ko hari imirongo ibemerera guparika hakaba n'icyapa kibaha uburenganzira guparika nta karengane baba babakorera ikintu cyatuma barenganurwa yenda nimba babona ko bidashoboka guparika hano iyi mirongo bayikureho na kiriya cyapa kibaha uburenganzira bagikureho ni mugiye kugeza ubwo twateguraga inkuru twagerageje kuvugisha umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda kuri telefone ngendanwa ntiyatwitaba gusa saba baparika kuri Ecole Belge gusa bagaragaje ko bandikirwa na polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda dore ko no mu minsi yashize nabwo bakomeje kugenda agaragara bamwe mu baturage baparika muri parikingi zigiye zitandukanye z'umujyi wa Kigali nabo bashyira amajwi yabo hejuru bagaragaza yuko bandikirwa mu gihe n'ubundi baba baparitse ahemewe ukaba wakibaza igihe iki kibazo kizakemukira mu gihe polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda idashaka kugira icyo ibivugaho bikakuyobera Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge.
ubwo BTN TV yageraga muri uyu mudugudu yasanzwe bamwe bari gusenya inzu zabo abandi bikoreye inzugi bavuga ko bimutse nyamara bamwe bavuga ko hari abaturage bubakiwe inzu abandi basabwa gushaka igikanka ngo bazahabwe isakaro abandi babwirwa ko bagomba gusenya inzu zabo bakimuka batabwiyeho berekeza nk'uko babidutangarije cyakora bamwe basabye ko amasura yabo atagaragara kubera umutekano wabo bayinerekeza nayo kandi bagenzi bacu bamwe na bamwe mu baturimo harabaho imerekeze bambwiye aho guhambwe ko ni insinye yuko ngomba gusenya nkabwira ati ngewe iyo bamwe muri twa rabaho imerekeza inago nasinya ko se nago ndasinya aho nago ndasinya ko nsenya ahubwo bo nk'abayobozi ntago mbabujije gusenya basenye kuko nge sina nago mugenzi wanjye basinya yuko aho amafaranga nge sinya nacyo nize mabwa kimerekeza bayudusaba nyine kwimuka ariko rebye na ahantu ho kutwimurira aha bari kutwari kutwereka bari kuzakatubwira ngo nitwimuke abandi bari bahari imbere bimutse barabubakiye abandi babaha amabati bafite ibikanga n'ibibanza babaha amabati barubaka twe twasigaye rero bari gushaka yuko tuvamo tukagenda ariko nta cyerekezo dufite nta hantu bari kutwohereza kubera ko je wahantu ntuye niho nashakiwe niho nashyingiriwe none habayeho itegeko ryo kuvuga kwa ahantu ari mu biza bagomba kuhimuka none tujya kubona rero tubona bafasha abaturanyi bacu nk'umuntu tubangikanye rwose baramwubakira leta iramwubakira imugurira ikibanza baramwubakira baramwimura baramutuza mu gihe tugitegereje twebwe icyo batubwira baza batubwira ngo abasigaye ni musenye muvemo ntitubashaka ni murebe iyo mujye je nkavuga nese iyi nzu kari yo abana bahawe n'urukiko ise yayibasizima kigira mu Bugande nimara gusenya aba bana ndabagira n'indabashyira he ndabigenzane ngibyo ntibitureba ngicyo dushaka nuko tutakubona hano uwo ni nduvuga cyari gitifu wo murenge ariko ubu kugeza isaha ngo mfite icyo kibazo cyuko nta hantu ndajya bakambwira ngo nimave niba hanshaka nkibaze se ko nta yindi sambu ngira ndajya ku musozi w'umuntu njye mu isambu y'umuntu ndyamemo ndakora iki navuga ni ndaguma muri ritongo bakavuga ngo naho niba hanshaka ubwo rogeye ubwo nicyo kibazo mfite cy'ahantu nakwerekeza abo bana ikifuzo cy'abaturage basigaye batabwiye aho bazerekeza ahubwo bagategekwa gusenya aho bari bavuga ko bahabwa ingurane na bakabana aho berekeza imiryango yabo cyane ko bumva ko harimo mu baturage bayihawe kuzo cyane nuko nifuza ko ibyo bagiye bakora amwe muri twebwe barimo natwe badufasha uburyo ki twimwe n'ibyo bikoresho bituba dufite aho hantu kuna twifuza ko natwe twagandira gahunda leta yashyizeho ariko shibuze nitubandwe mu bandi uko bahemerekeza abana natwe bakayiduha n'abayobozi ikintu badufasha nabo ubuzima bwacu barabuze niba dushakiraho kuba batwereke inzu nk'uko abandi nabo bazi bahaye njyewe icyo nifuza ni uko bankora nk'ibyo bakoreye umuturanyi wanjye nanjye bakagira ahantu banyerekeza nk'uko nawe bahamwerekeje umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke Mukamasaba Poloni avuga ko bubakiye abaturage batandatu batishoboye abandi basigaye ngo barishoboye cyakora ngo icyo bakoze ni ukubibutsa ko batuye mu gishanga kandi bari mu biza ibi byo kubabwira ngo bimuke babikoze mu rwego rwo kubarinda babasaba kuhava cyakora kuba bamwe barahawe ingurane byarabihakana hari imiryango 28 muri iyo miryango twarebyemo abantu batishoboye imiryango itari yishoboye bari bahatuye ni imiryango itandatu iyo miryango yose leta yarabubakiye twabahaye isakaro abaturage batanga umuganda abo baturage uko ari batandatu turabatuza abandi 11 bari bahari bari abantu bari aho ngaho ariko bafite n'andi mazu ahandi ni ukuvuga n'abantu bishoboye ku buryo nta zindi ngurane zagombaga gutangwa uretse tubereka ko adakwiye no gukomeza gukodesha aho hantu kubera ko yashyira ubuzima bwabo mu kaga nta muntu n'umwe twigeze duha ingurane aho hantu nta n'umwe umuntu twahemuye ni umuturage utishoboye twahaye isakaro abandi bose batuye mu gishanga nta twigeze twimura nawe babaraga ikibanza amafaranga y'ikibanza kiri hasi ya 300 na 400 bakabara amabuye bakabara sima imifuka 10 bakabara inzugi 2 n'amadirishya 4 bakabara amabati
bakabara n'imisumari bikaba bifite agaciro ka miliyoni imwe n'ibihumbi 495 ibyo barabimpaye kandi nabishyize mu bikorwa ndi mu cyiciro cya gatatu aba baturage bakomeza bavuga ko bahawe itariki ntarengwa yo kuhimuka ko ari kuri 28 z'ukwezi muri uyu mwaka w'2023 cyakora bavuga ko bataza aho bazerekeza Akimana Ernest BTN TV Imahembe mu karere ka Nyamasheke